So fans, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Uyu munsi naruhutse, nta shoot twakoze, ariko byari bikaze. Noneho umunsi w'ejo, abantu bakunzi ba My Father-in-Law, ni ukuri murayikunda, ariko mukomeze muyikunde cyane kuko iriya filime iratuvuna pe, iratuvuna. Ibaze ko nk'ubu shoot y'ejo yarangiye saa 6 z'ijoro zirenga, urumva gutaha kugera mu rugo habyari mu ma saa 7, undi munsi watangiye. So hamwe n'ibyo rero, ndagira ngo mbabwire yuko mu minsi mike cyane ishoboka ndimo ndategura ahandi hantu dushobora kujya duhurira. Ndenda kubereka channel muzajya mukurikiranaho Keve muzi, Keve mukunda, Keve mufana, kandi mubimwereka muri benshi. Ndaza kuyibereka vuba aha ngaha, muzayibona. So muzanshyigikire, naho muzanyereke urukundo, muzabane natwe. Thank you.